Mbwira, wemeye iki? Twe gutinda mu bintu, kuko ndumva mbabaye, kandi umbabarire, ntumbabaze. Narakwinginze, ndakubwira ngo si ujye wihangana, ntukagushaka ikintu gituma mbabara. Nemeye kumureka. Urabyemeye se koko? Rega ntabwo nanze gukundana. Fre, rekera kunyirukaho pe, kubera ko ibyanjye nawe byarangiye uriya munsi. So singushaka mu buzima bwanjye, ndetse nawe unyikuremo, kubera ko nibyo byaba byiza kurushaho. Kandi ikirenzeho, nta nubwo mama wanjye agukunda. None se wowe ntabwo unkunda? Ntabwo nkigukunda. Ubundi mwagiye musona ko n'ubundi mba ndi kure, ariko na Nabite? Mundebere, mundorere, mundorere, mundorere. Ubu ugarutse hano gukora iki? Wowe ugarutse hano gukora iki, ko bakwirukanye ahangaha? Ugarutse kuhakora iki? Tuvugirije ukuri, uri kuzana umutwaro uwubebesa ahangaha, uhengeza mu bipangu by'abandi bakwirukanye. Uje gukora iki? Kandi nicya Sandra, wambaye ukagenda. Mama. Si iki cyari gisigaye? Si iki cyari gisigaye? Fata ibyo, ugende. Genda. Fata. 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 Genda, genda, ugende. Va ahangaha. Va ahangaha, singushaka. Singushaka. Genda wambaye, si icyo gikabutura cyari gisigaye mu nzu. Genda, genda, singushaka. Hato utaza no gutwarira inda hano muri iyi nzu, bakavuga ko nareze nabi. Impamvu ibi byose ubyivugishwa ari uko twaguhaye rugari muri iyi nzu. Uzi ko ujya wibagirwa icyo umaze muri iyi nzu? We, mama wanjye aremera ko umuntu azajya aza kunsura tukavugana, wowe ugashaka kubivuguruza. Who are you? Murangije gutogota? Uzabinyereka umunsi umwe. Nta kibazo. Ariko nyine ubu ngubu nta kintu nashakaga, nyine navuye mu rugo nyweye amazi, meze neza. Rigire kuno uno mukobwa atazaguruka, sibyo? Haguruka, ihagurukire, sibyo? Ihagurukire, ihagurukire mama. Mina, rekura amabere, rekura.